稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏珊阿西Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana dukunda kandi turabanyamugisha kuko ukunda ijambo ry'Imana kubera ko ijambo ry'Imana nitabaza niryo ritumurikira niryo rituyobora kuba muri kunda rero ni byiza rwose abakunda ijambo ry'Imana mwese aho muherereye Imana ibahe umugisha mwahisemo neza kuyoborwa naryo kubera ko iyo turikunze tugakunda kuryiga tugakunda kurisoma tugakunda kurisomerwa tugakunda baribwiriza biba byiza n'Imana iratwishimira kubera ko tuba tuyobowe n'umwuka w'Imana gukunda ijambo ry'Imana no kuyoborwa n'umwuka w'Imana kurikurikiza ibyo rivuga no kuyoborwa n'umwuka w'Imana ni byiza niki Imana idushakaho kubera ko abayoborwa n'umwuka w'Imana bo nibo bana b'Imana mwakoze rero kuza mu materaniro Imana ibahe umugisha mwagize neza intambwe zose mwateye Imana izibahere umugisha hari ijambo y'Imana yampaye tugiye kuganira mu minota mike ariko mbere yo kurisoma reka tubanze dusenge Mana turagushimye kuko ugira neza turagushimira kurinda kwawe warakoze kuturinda twebwe twese gushyika aya magingo wakoze kuduteza intambwe kuza mu nzu yawe n'iby'igiciro n'iby'igikundiro Mana kubera ko mu nzu yawe ni heza mu nzu yawe tuhabonera amahoro mu nzu yawe tuhabonera umunezero mu nzu yawe turahungukira ibyabereye hano byose mwami twanezerewe twishimye tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe naryo ni ngombwa nigira kamaro niyo mpamvu usabye kugira ngo imitima yacu bugufi twumve ikivugana natwe tuba twavugiye imbere yawe Imana kandi uratwumvira umubyeyi isaha yawe yo kugira ngo uvuge irageze reka natwe duce bugufi imitima yacu icishwe bugufi kugira ngo twumvire umwuka twumve ijambo ryawe ritubwira Mana kandi tubyumva twumvire igihe dukora naho ridushyitsa twe turyumva tunezezwe naryo n'abazaryumva nyuma nabo rizabanezeze reka twese dukomeze kwishimira agakiza waduhaye dukomeze kumva tunejejwe no kuba mu ruhande rwawe Imana kubera kuri Imana nziza twabonye kugira neza kwawe turacyabibona kuko uri Imana idahwema gukora igihe cyose urakora kuwaduhumeka umwuka wazima ni wowe Mana turiho ku bwawe ukomeze rero kuduhaza ibyiza ukomeze kuduha umugisha dukomeze kumurikirwa n'ijambo ryawe byose tubisabye mu izina rya Yesu Amen. Ijambo ry'uyu munsi rero turarisoma muri Mika igice ni icya karindwi turahera ku murongo wa karindwi tugeze ku murongo wa makumyabiri turangize icyo gice turahera ku murongo wa karindwi tugeze ku murongo wa makumyabiri Mika karindwi murabizi ko dukunda gusoma ijambo ry'Imana uburyo burambuye kubera ko ijambo ry'Imana ubwaryo ririvugira rirasobanutse ni byiza rero ko dutega amatwi turahera ku murongo wa karindwi ariko ubundi ku mutwe w'amagambo haranditse ngo uburyo Imana ibyutsa abaguye ikababarira abihannye murongo wa karindwi ngo ariko njyeweho nzahoza amaso ku Uwiteka nzategereza Imana impa agakiza Imana yanjye izanyumvira wa mwanzi wanjye we kunyishima hejuru ningwa nzabyuka ninicara mu mwijima Uwiteka azambera umucyo nzihanganira uburakari bw'Uwiteka kuko namugomeye kugeza ubwo azamburana akanzindira azansohora anjyane mu mucyo mbone kureba gukiranuka kwe maze umwanzi wanjye azabirebe amwarwe wambwiraga ati Uwiteka Imana yawe iri he amaso yanjye azamureba ubu azanyukanyukwa nk'icyondo cyo mu nzira umunsi bazubaka inkike zawe
uwo munsi ingabano zawe zizunguka zijye kure. Uwo munsi bazagusanga bavuye muri Ashuri no mu midugudu yo muri Egiputa, uhereye muri Egiputa ukagera ku ruzi, uhereye ku nyanja ukagera ku yindi, uhereye ku musozi ukagera ku wundi musozi, ariko isi izahinduka ikidaturwa izize imbuto z'ibyakozwe n'abayituyemo. Ragiza ubwoko bwawe inkoni yawe, umukumbi w'umwandu wawe bwituriye ukwabwo mu ishyamba I Karumeli, kuri yo hagati buhishe mu gihugu cy'i Bashani n'i Galeyadi. Nko mu gihe cya kera nzabereka ibitangaza nk'ibyo mu gihe wavaga mu gihugu cya Egiputa. Amahanga azabareba akorwe n'isoni, nubwo azaba afite imbaraga nyinshi bazifata ku munwa n'amatwi yabo aziziba. Bazarigata umukungugu nk'inzoka, bazava mu bwihisho bwabo nk'ibikurura hasi bahinda umushyitsi. Bazaza ku Uwiteka Imana yacu babebera, bazatinya babitewe nawe. Ni ihe Mana ihwanye nawe ibabarira gukiranirwa ikirengagiza igicumuro cy'abasigaye b'umwandu wayo? Nihorana uburakari bwa Iteka, kuko yishimira kugira imbabazi, izaduhindukiriza kutugirira ibambe, izayibatira ibicumuro byacu munsi y'ibirenge byayo, kandi uzarohera imuhengeri w'inyanja ibyaha byabo byose. Uzakorera Yakobo iby'ukuri, na Aburahamu uzamugirira neza ibyo warahiye ba sekuruza uhereye mu bihe bya kera. Iri ni ijambo ry'Imana kandi rirasobanutse, riravuga ukuntu Imana ari inyembabazi. Imana ni inyembabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi. No kuvuga ngo ab'Imana, aha ngaha ni mu isezerano rya kera, ni ubwoko bw'Imana buvugwa. Iyo Imana yagutoranije iba yaragutoranije. Iyo uri umwana w'Imana, uri umwana w'Imana uko byamera kose, abantu ntibakabyirengagize. Aha ngaha rero ubwoko bw'Imana muri icyo gihe bari barakoze ibyangwa n'Uwiteka, nibyo, ndetse Imana iranabarakarira ndetse bashyiraho n'ibihano. Noneho ngo amahanga akajya bashungera, akajya basekera, ariko bakirengagiza ko ari ubwoko bw'Imana. Reka mbabwire bene Data, no mu gihe cya none niba waravutse ubwa kabiri, umutima wawe n'umwuka w'Imana bikaba bihamanya nawe ko uri umwana w'Imana. Ko wavutse ubwa kabiri, ibyo waba ucamo byose humura. Ntabwo Imana ireka abayo ntibibaho, uko itaretse ubwoko bwayo bw'Abayisiraheli, niko natwe itatureka, niko n'abitirirwa izina ryayo itabareka, niko n'abavutse ubwa kabiri itabareka. Rero abantu ntibakabyibesheho ngo barebe ubwoko bw'Imana babusuzugure, barebe abakozi b'Imana babasuzugure, babafateho ijambo bavuga uko bashaka. Ariko reka nkubwire, yuru wayo ijambo ry'Imana riravuga ngo urufatiro rw'Imana ruracyariho, rwanditsweho ngo Uwiteka azabe. Bene Data, Uwiteka aratuzi, Uwiteka azabe. Abantu rero bareke gucika intege, abantu bareke gutentebuka, abantu nibavuga ibyo bashaka mu bihorere bavuge, ariko Uwiteka azabe. Kuba uri umwana w'Imana, kuba waravutse ubwa kabiri, kuba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ntabwo bivuga ko wageze aho Satani adatera ibuye. Gusa icyo dusabwa nyine ni ukwirinda, gusenga no kwirinda. Ariko naho byashyika Satani
hano kurasa imyambi naho byashika ugasa nk'utentebutse ntabwo ugomba kugumiyo. Satani ntaguhende, ntakubeshye ngo wumve ko waciriyeho iteka, ntagutwaza igitugu ngo wumve ko yagushoboye. Oya, ibuka ko uri umwana w'Imana, ibuka ko wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Byibuke, bizirikane, bizirikane, hanyuma ugaruke ku isoko. Ugaruke ku isoko ubwire Satani ngo wa mwanzi wanjye we ntunyishime hejuru, kuko naho nagwa nabyuka. Bene data, turasaba kubyuka mu gihe nk'iki. Abantu nibabyuke, abantu nibabyuke, bave mu bitotsi, bave mu byaha, bave mu byo bibwira, bagaruke. Imana yacu ni nyembabazi. Ubu ni igihe cy'imbabazi z'Imana. Imana iri gutangaza imbabazi kugira ngo Satani adakomeza kwishima hejuru y'ubwoko bw'Imana. Oya, nimwemerere Satani ngo abishime hejuru, biragatsindwa. Ibyo biragatsindwa ko Satani yishima hejuru y'ubwoko bw'Imana. Oya, icyo rwose ndagira ngo tugihakane, duhakanire Satani. Nta ruhara dufiteho, turashinganye. Twaguzwe amaraso y'igiciro cyinshi ku musaraba i Goligota. Yesu aratwitangira, aduha agakiza ku buntu, arangije aduha inshingano. Satani rero mware, Satani atsindwe. Turashinganye, ubwoko bw'Imana turashinganye. Bantu mwasogongeye mukamenya neza ko Yesu agira neza. Bantu mwasogongeye mu gakiza k'Imana mukamenya ibyiza birimo. Satani ntabakange, Satani ntabatwaza igitugu, kubera ko imbabazi z'Imana ziracyariho. Imbabazi z'Imana ziriho. Icyo dusabwa ni uguca bugufi tukakira imbabazi z'Imana. Icyo dusabwa ni uguca bugufi tugasenga. Icyo dusabwa ni uguca bugufi tukiringira Imana. Ijambo ry'Imana aha ngaha twavuze ngo wa mwanzi wanjye we ntukanyishime hejuru, naho nagwa nabyuka. Dufite Yesu tubyutsa. Rero iri jambo ry'Imana rije kudukebura, abamenye Imana by'ukuri, abatujura akanwa kabo bakakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, abemeye amaraso ya Yesu yamenye ku musaraba i Golgota bakamwakira, abagiranye amasezerano nawe, abagiranye igihango nawe, abagiranye igihango na Yesu bakamwakira, bakabatizwa, bakajya ku igaburo ryera, bagasangira nawe, bakarya umubiri we, bakanywa amaraso ye, abo barashinganye. Satani rero ntababeshye, Satani ntabakange. Turashinganye, turashinganye bene data. Imbabazi z'Imana ziriho. Abantu nibagarukira Imana, abantu nibave mu byangwa n'Uwiteka, abantu bave mu byo bibwira, abantu bave mu nzangano, abantu bave mu matiku, abantu bave mu kugambana, abantu bave mu bwicanyi, abantu bareke ubusambanyi, abantu bareke ubugambanyi, abantu bareke ubugombe, kuko Satani ari gutwaza abantu igitugu. Abantu nabo bakamwemerera bakabigenda mu murongo we. Oya, muve mu murongo wa Satani, tugende mu murongo w'Imana, murongo wo kwihana ibyaha, murongo wo kurangwa n'urukundo, umurongo wo gukora imirimo myiza, umurongo wo gukorera Imana, umurongo wo gufashanya, umurongo wo kubwirana ibyururutse imitima, umurongo wo gusoma ijambo ry'Imana, umurongo wo gusenga. Aho aho ariho duhagarara bene data, twikorerana imitwaro, abantu bagira ubumwe, abantu bagira urukundo, abantu basenyera umugozi umwe. Yesu ari hafi kugaruka, azasange abantu bahuje imitima. Ntabwo ari igihe cyo kuryana, ntabwo ari igihe cyo gusubiranamo, ntabwo ari igihe cyo gutandukana, ahubwo ni igihe cyo kwegerana. Abantu begerane, umwami dukorera ni umwe. Imana ishimwe, Yesu ari hafi kugaruka gutwara itorero. Niba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe by'ukuri, uri umugeni wa Kristo, uri umugeni wa Kristo, kuko agakiza tugaheshwa no kwakira Yesu, kwihana ibyaha byacu tukatura tukakira Yesu, ibyo biduhesha agakiza.
rero abantu bave mu migenzo n'imihango y'idini n'imihango y'amatorero abantu babumwe hari buriya Yesu n'umukozi w'umuhanga hari ibyo akora abantu bamwe ntibanasobanukirwe ariko mbere yuko Yesu agaruka gutwara itorero itorero naryo riragomba kwiyegeranya rikaba rimwe itorero rimwe itorero ubundi ni rimwe rigaragara mu buryo bw'umwuka umugeni wa Kristo ubwo rero igihe kirageze ngo umugeni wa Kristo ahari yegerande yegeranye imbaraga yegeranye ubumwe hari abatabikozwa hari n'abatabyumva hari n'abazi ko ari bo bonyine bari mu murongo ikibazo gikomeye hari ibintu byo gukirana imanza hari ibintu byo kutemerana ariko Yesu agira inzira nyinshi hari icyo yakora abantu bakegerana hari icyo yakora iby'amatorero bigasa nk'ibivuye ahubwo abantu bakaba umwe hari icyo yakora iriga ni umukozi w'umuhanga kandi ibyo yibwira kutugirira ni ibyiza ntabwo ari bibi Imana idusobanurire rero umugeni wa Kristo aho ari nagira uwo mutima wo kuba umwe kwegerana kudasunikana kudahandana kutangana kudacirana imanza ngo abantu bigize abandi igihe kirageze ngo abantu begerane bajye mu mwuka umwe basengere mu kuri no mu mwuka bavuge rumwe basenge kumwe basenge kumwe bavuge rumwe batabaza Imana kumwe bumve ku bibazo babihuje bumve ku rugamba bariho rwo kunesha ibyaha baruhuje abantu bahindukire bave mu byo bibwira rero Satani ntagakanga abantu ngo avuge ngo baragomye oya imbabazi ziriho bene data imbabazi ziriho muhindukire imbabazi ziriho muce bugufi imbabazi ziriho muzakire imbabazi ziriho Yesu arabakeneye bantu nibave mu bigawa bajye mu bishimwa kugira ngo babe akanwa k'Uwiteka Imana idufashe cyane Imana itugirire neza iki ni igihe cyo kugarukira Uwiteka iki ni igihe cyo kwegera Imana kurushaho iki ni igihe cyo kwegerana nk'abana b'Imana iki ni igihe cyo kwegerana nk'abakozi b'Imana nicyo gihe Imana idusobanurire aho hantu ihadusobanurire cyane Imana ihindura imitima yacu abantu bareka ibibatanya ahubwo bashaka ibibegeranya kubera ko Yesu azaza gutwara itorero azasanga riri hamwe rihuje umutima Imana ibagirire neza bene data kuko kumva ijambo ry'Imana ahangaha ni Imana y'ubwayo yivugira ngo ngewe ubwanjye nzabababarira nzabashyira hamwe Imana irababarira ndayikunda ati ababashinyaguriraga ababasebyaga abavugaga nabi bazumirwa bazabireba noneho bakececye ahubwo ndetse ngo bazashaka no kubiyungaho ahubwo ngo bazaza babebera hari ibyo Imana izakora by'ibitangaza bikomeye cyane yegeranye ubwoko bwayo abasenga mu kuri no mu mwuka igihe kirageze ngo begerane kandi Imana irabashaka bene data Imana irabakeneye rero iri ni ijambo ry'Imana ribivuze Imana ibyutsa abaguye ikababarira bihannye icyo dusabwa ni ukwihana ubundi Imana yirababarira nibyo ijambo ry'umunsi nicyo rishatse kutubwira kwegera Imana tukihana Imana nayo ikatubabarira nibyo byoroshye kandi ni ibintu byiza kwegera Imana tugahuza umutima tukihana Imana nayo ikatanga imbabazi nibyo ngibyo dusabwa kandi Imana ibidushoboze Imana ibidufashemo umuntu wese yiyumve mu mutima wo kwihana umuntu wese yiyumve mu mutima wo gukunda mugenzi we umuntu wese yiyumvemo ko ari urugingo rwa mugenzi we ko turi benshi ariko dukoze umubiri umwe wa Kristo iki nicyo gihe cyo kugira ngo twongere twegerane tureme umubiri wa Kristo ubundi Kristo aze ajyane itorero rye Imana ibahe umugisha kubwo gukurikira ijambo ry'Imana Imana ihumugisha abazadukurikira nyuma kuri Kwizera Yesu TV
mani bagire neza twese dusenge kandi twihane kubera ku mwami Yesu ari bugufi reka dusenge mana turagushimye kubwi ijambo ryawe ryiza ni ijambo rituburiye ko tugomba kwihana tukava mu bibi mana nawe ukatubabarira turagushimira imbabazi zawe dusezeranije kandi si rimwe sikabiri wagiye utubabarira babari ubwoko bwawe rero mu gihe nk'iki umugeni wawe mana umwereke ko agomba kwegerana kubera ko igihe kiri hafi kugira ngo azamurwe urakoze rero tuguciriye bugufi reka icyubahiro kibi cyawe ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yawe